yabyaye umuhungu witwa Eri, abyara umuhungu witwa Onani, abyara umuhungu witwa Shera. Abo bahungu bamaze gukura, Yuda arapfakara asigarana abahungu be. Umuhungu we w'ifura witwa Eri ajya gushaka umugore, ariko ashaka umugore atari yagera ku rwego, atari yakura. Bibiliya iravuga ngo ashaka umugore witwa Tamari. Amaze gushaka umugore witwa Tamari, kubera ko uyu muhungu wari umunyabyaha mu maso y'Imana, iryo joro yararanye na Tamari, Imana iramwica. Yarasigaranye barumuna be babiri. Amategeko y'Abisirayeli avuga ngo niba ndi sobukwe nkaba naraguhaye umuhungu, napfa uzaza ufata undi muhungu mu basigaye. Tamari yavuze ati ntacyo bitwaye, ubwo Eri apfuye kwa muzehe hasigaye Onani na Shera, muzehe azampereza wo guhungura mukuru we. Tamari mu gitondo arazabwira umusaza ati muzehe wa muhungu wawe yapfuye, kandi amategeko aravuga ngo mpereza wasigaye ajye kumuhungura. Umusaza ahamagara Onani aramubwira ati Onani, mukuru wawe yapfuye kandi amategeko y'Abisirayeli avuga ko ujya guhungura mukuru wawe. Wagenda ukajya kwa mukuru wawe. Ngo aragenda ajya kwa mukuru we, agezeyo ngo abona naryamana na Tamari, umwana bazabyarana atazamwitirirwa, akora icyaha gikomeye, nawe Imana iramwica. Tamari aravuga ati kwa muzehe hasigaye Shera, ndagenda mumpereze. Muzehe ngo agiye kubona abona Tamari araje, amubwira ati Tamari kugarutse bigenze bite? Ati wa muhungu wawe nawe Imana yamwishe, ndanije ngo mpereze murumuna we. Yuda aravuga ati ibyo bari gitangaza. Eri arapfuye, Onani arapfuye, none ntange na Shera. Abwira Tamari ati subira mu rugo utegereze ko umugabo wawe uyu muhungu azakura, namara gukura uzaza umutware azahungure mukuru we. Yuda aravuga ngo Tamari nava hano ndacikisha Shera, ntagiye gupfa nkuko bene nyina bapfuye. Tamari asubiye mu rugo yagomba kujya kuba mu buzima atajya aho abandi bari, yambara imyenda y'umukara nk'abapfakazi, ibintu bimugaragaza. Icyo Yuda yakoze, yahise acikisha Shera. Tamari yicara ategereje ko bazamuzanira Shera ngo aze guhungura bakuru be amaze gukura. Umwaka umwe, ibiri, arategereza araheba. Bibiliya iravuga ngo Yuda aza gutegura umunsi mukuru ngo kujya gukemuza intama ze. Abagore bamenya ko Yuda azajya gukemuza intama Timuna, maze ngo baraza babwira Tamari, baramubwira ngo nubwo wicaye ahangaha ntabwo uzabona Shera, sobukwe yaramucikishije, ahubwo icyo urakora, Yuda yaraguhemukiye, nawe muhemukire. Tamari ati Yuda namuhemukira nte? Baramubwira ngo Yuda afite ibintu bitatu bituma muri Isirayeli bamwemera. Yuda afite ibintu bitatu bituma abantu bamugirira icyizere. Yuda afite ibintu bitatu bituma avuga bakamwumva mw'iri torero, igituma tumwemera. Afite ibintu bitatu icyabimukuraho yaba nk'abandi bose. Turi ku ijambo ryitwa kunyago. Turaza gusoza tubwira Imana ngo tugarurire ibyacu umwanzi yatwaye, zikurikireho kutazabura kuzifata, mugarurire byose byagize bite, byanyazwe. Abagore babwira Tamari bati ikintu gituma Yuda yemerwa muri Isirayeli, ikintu gituma Yuda yemerwa muri Omega, ikintu gituma Yuda yemerwa muri Mateus, agira impeta. Iyo mpeta ni amasezerano. Agira umushumi wayo, uwo mushumi ni ukuri. Agira inkoni, iyo nkoni ni ubutware. Ndavuga impeta, mvuga umushumi wayo, mvuga inkoni. Ni ibintu bitatu ndaza kuvuga abantu banyazwe. Tuze gusenga Imana, turaza kwinginga Imana ize kubitugarurira. Ese murimo muranyumva neza? Tamari barangije baramubwira bati Tamari we, iyambura imyenda y'ubupfakazi, wambara imyenda ya maraya, ugende wicare ku marembo ya Enayimu. Yuda natambuka agiye gukemuza intama, akareba uko kuntu wambaye. Hari imyambarire iri hanze ntago ndaza kuyivugaho, nta mwanya afite, tumye abantu bagwagwana. Haramubwira ngo Yuda nareba ukuntu wambaye arifuza kuryamana nawe. Niyifuza kuryamana nawe, urahita umukuraho inkoni, uramukuraho impeta, uramukuraho umushumi, azaba nk'abandi bose. Abantu baranyazwe. Se murimo muranyumva neza? Ibi bitumye nibuka umuhungu witwa Samusoni mwene Manowa, 16 mu bacamanza. Samusoni, Isirayeli yigeze guterwa nkuko abamareki bateye iki gihugu bamaze kutubwira hangamwe igitabo twasomye. Isirayeli irarangara, iraterwa, imaze guterwa iraneshwa, iragwisubira inyuma.
ariko imana ngo igiye kubahagurukiriza bamaze kwigarura mu nkurikire bamaze kwisubiraho. Imana yavuga ngo ngiye kubakiza amaboko y'Abafilisitiya, ariko kuyabakiza nzabahagurukiriza umuntu mutari mwiteze. Mu muryango kwa Manowa havuka Samusoni, ni umuryango utarabyaraga. Samusoni nyina mutwite, marayika yabwiye nyina ngo ntugire ikintu gisindisha uzanywa utwite uyu mwana, kandi navuka azaba umunaziri w'Imana, ntagire icyuma cyogosha kizamukora ku mutwe. Samusoni yaravutse. Amateka ya Samusoni ngira ngo benshi murayaza. Samusoni niwe mugabo wafashe intare n'amaboko ye, murabyibuka, arashanyagura. Samusoni yafashe akasa y'akindogo bakangaka yica abantu n'ibihumbi. Samusoni yafashe ingunzu 300 n'amaboko ye, ariko kunyagwa n'igitangaza. Umugoroba umwe ngo agitimuna gutembera ari muzi ngo akubitana umukobwa witwa Delila, amukubisa amaso. Samusoni ati dore umwana we, turi ku ijambo ryitwa kunyagwa. Aragaruka abwira se, aramubwira ati papa, nabonye umukobwa mu banyamahanga. Isa aramureba ati we wabuze umwana mu rusengero? Ati mu rusengero nta mataye bagira. Ati urumva umwana nabonye hariya hanze ateye ubwoba. Isa ati numushaka uzikora. Samusoni yenga ku mategeko ya se, aragenda cyura Delila. Abafilisitiya bamenya ko Samusoni aba kwa Delila, babwira Delila ati mudufatire uduca amafaranga ushaka. Abaca ibice by'ifeza bikeya. Umugoroba umwe Samusoni ngo agaramye mu rugo yanezerewe, Delila arazaramurira amubwira ati ariko Samusoni uri mwiza wa mugabo, Imana yakumpaye yagize neza. Harya wafashe intare? Atari kubundi imbaraga ugira zivahe? Kuririmba bakemera bigenda bite? Kubwiriza bakemera bigenda bite? Kufata ideni ukishyura bigenda bite? Kuririmba ukanezerwa bigenda bite? Samusoni abwira Delila, arabwira ngo imbaraga ngira ziba mu maboko, buri wambohesha imigozi y'isuri naba nk'abandi. Iyo wabanye n'Imana ntikurekura cyenyege, irabanza ikakugoragoza. Aragenda abwira Abafilisitiya ati yabimbwiye namuboshye. Baraje aravuga ngo Samusoni we wapfa baragufashe. Ya migozi ngo arayica yirukansha Abafilisitiya. Delila agaruka kugira kabiri, amubwira ati ariko Samusoni n'ubu uracyambeshya, tudahuje umutima ko wanteje bene wacu byakumariye iki? Imbaraga ugira zivahe? Samusoni ati imbaraga ngira ziva mu musatsi, buri utsibyemo ibitsibo 7 ugashingamo urumambo naba nk'abandi. Ngo ashingamo urumambo. Aragenda abwira Abafilisitiya ngo yambwiye imbaraga yagira aho ziba ni muzi. Ngo baraje aravuga ngo Samusoni ngo wapfa ngo baragusumiye. Ngo Samusoni ngo arahaguruka arikunkumura, rwa rumamba rushingura nk'uteye mu mazi, yirukansa Abafilisitiya. Delila agaruka ku nshuro ya 3. Ushaka kukunyaga ntaza rimwe, yaguhushije rimwe arongera akagaruka. Delila agaruka ku nshuro ya 3 abwira Samusoni ati ariko Samusoni n'ubu koko uracyambeshya? Hari komantere imwe nasomye ngo yaravuze ngo impamvu Samusoni atambwira imbaraga agira hazikura, sinzi gutanga keya, sinzi gutera imitoma, ngo izina rya Samusoni rigira Sirino. Arambwira ati ariko Samu imbaraga ugira, yo umwanzi arimo aratwa. Buriya kunyagwa, umuntu ushaka kukunyaga arakwita ngo shu, ngo be, ngo hani, ngo dadi, ngo tonto, ugasara. Hari icyo ashaka kugukuraho bamaso. Samusoni Delila amubwiye ngo uri Samu, ngo arasara. Aramubwira ati mbega izina? Ati ni Samu. Ati uri Samu? Ati usamu. Aramubwira ati nkubwire saba icyo ushaka. Ati ese urundi ndagira ngo hari icyo ngusaba Samu, mbwira imbaraga ugira aho zikuba, dore kunyagwa. Samusoni abwira Delila ngo imyaka tumaranye hari ibyo nari naraguhisha. Delila ati Imana ikubarire imyaka tumaranye twaratangiranye itorero ukabimpisha, byakumariye iki? Ati wampisha iki? Samusoni amenya ibanga rikomeye, abwira Delila ngo mama wambyaye yarabonekewe. Abonekewe marayika abwira mama ko nzaba umunaziri w'Imana, amubwira ko nta cyuma cyogosha kizankora ku mutwe. Uku ndeba kuva nava mu nda ya mama, nta mitsingi, nta skoro, ntacyo ndanywa, nta gisembu, reka dore ruzingiye ahangaha. Ubu nogoshwe nacogora nkamera nk'abandi. Bantu baranyazwe babaye nk'abandi, bararirimba nk'abandi, barabwiriza nk'abandi, barasumba nk'abandi, barayobora nk'abandi. Ariko mwiri teraniro Imana itugarurira ibyacu byanyazwe. Bibiliya yavuze ngo amurambika ku bibero, aramwogosha. Aragenda abwira Abafilisitiya ngo nimuzamuke inkubwe yonyine, nimudafata Samusoni mumenye ko misiyo yananiye. Ngo Abafilisitiya baraje, muzasoma ibice 16 biratangaje. Ngo baje ngo aravuga ngo Samusoni wapfa Abafilisitiya baragusumiye. Ngo arahaguruka arikunkumura.
ngo nk'ubusanzwe ngo ataze kuwiteka yamuretse ngo yikunkumuye biranga. Nabonye ububyutse 97:8 kera iri iwacu Cyangugu, hari ukuntu abantu buzwaga mu rusengero, kubona abantu bose barujurwe kumva bavugiye indi miriya undi akazisobanura iriya, none tuba mu materaniro abantu babaye nk'ibiti. Ko mutuzuzwa habaye iki? Haranyazwe niki cyabaye? Habaye iki? Hituma abantu bagera mu rusengero bavuga gusenga, musenga, kuririmba, gukoma amashyi. Abantu baranyazwe. Mushumuraza ko mubara amazi imisi mbona utuntu mu matorero ntazi ibintu byabaye. Uzi ko kubera abantu banyazwe twizana ibintu bya tekinike byo kugira ngo abantu bafashwe. Ngo nyeganyeza mugenzi wawe, ngo muhoberekane, ngo zunguza igitambaro, ngo cana itoroshi. Ibyo mucana, ibyo ni ibimenyetso byo kunyagwa. Ese murimo muranyumva? Y'abantu banyazwe nta byishimo bagira, y'abantu banyazwe nta maturo batanga, y'abantu banyazwe ntibasura abakene. Imana itugarurire ibihe byiza. Nabonye abantu buzuzwa 97:8, intebe zikavunika mu rusengero, abantu bagafashwa ibintu bikomeye. None ni smart, gufashwa n'ikinyabupfura, kuzamura ikiganza no kubitekerezaho, habaye logique. Ibyo ni ibimenyetso byo kunyagwa. Ngo basirimu ngo suku baririmba, ngo basirimu ngo suku bafashwa, ngo basirimu ngo suku basenga. Habaye iki? None kuko abantu banyazwe, n'uwajyaga kuzuzwa ibihe byiza bijya kuza bigasanga karogoshwe. Ntaherutse kwiyiriza, ntaherutse gusenga wenyine, ntaherutse kwakira abashyitsi. Ikizamukubwira ujya kumva hindiye mu nguni y'urusengero nk'iriya, ngori ngoti ngo pa ngo zo ngore. Ubwo suvuze iki? Waranyazwe. Murimo muranyumva? Ibyakurikiye kuri Samusoni sinza kubivuga, murabizi. Bamujyanye mu ruganda bamugira umusyi, aho umugaragu w'Abafilisitiya. Kangaruke kuri aya magambo, nimuvuge ngo amen. Munkurikire nimuvuge ngo amen. Bibiliya iravuga ngo abagore babwira Tamari, baramubwira ngo sobukwa Yuda afite ibintu bitatu bituma Isirayeli imwumvira, imwemera. Twavuze ngo ni ibiki? Ni impeta, ni umugozi wayo, ni inkoni. Impeta isobanura iki? Amasezerano. Inkoni isobanura iki? Ubutware. Umushumu usobanura iki? Ukuri. Ndavuga ibi bintu bitatu tuze gusenga Imana. Urebe ko ukuri ukikugira, urebe ko ubutware ubufite, urebe ko amasezerano uyafite. Ibi bintu turasabwa kubigaruza, kuko niba hari ikintu giteye ubwoba ni ugusengana n'abantu badafite ubutware, ni ugusengana n'abantu badafite amasezerano, ni ugusezerana n'abantu badafite ukuri. Bene abo nta musaruro batanga. Tamari baramubwira ngo ambura imyenda y'ubupfakazi, wambara imyenda y'amaraya, ugende wicare ku marembo ya Enayimu. Yuda araza gutambuka agiye gukemuza intama. Nabona ayo maguru yawe arifuza kuryamana nawe, nakenera kuryamana nawe, uramukuraho impeta, amasezerano abagiye, uramukuraho umushumi wayo, ukuri kuraba kugiye, uramukuraho inkoni, ubutware buraba bugiye. Yuda azasigara umusivili nk'abandi, azasigara yararangiye. Turabafite bameze batyo, bashaka kubwiriza, bashaka kuyobora, bashaka kuba protocole. Kwagushije ishyano. Yuda ngo arangije akubisemo ikote, Yuda afashe inkoni y'ubutware, Yuda akubisemo impeta y'amasezerano, Yuda afashe umusumi akubisemo ukuri. Abwira abahungu ati tujye gukemuza intama. Ndebera Yuda ari kuzamuka giti Muna, ashorewe n'abo bantu bameze batya. Ni Yuda ufite ukuri, ni Yuda ufite amasezerano, ni Yuda ufite ubutware. Uyu muntu nta utamuyoboka, uyu muntu nta utamugenda inyuma. Ni umugabo wuzuye. Ngo ageze mu marembo ya Enayimu, ngo abona umukobwa wicaye arebye amaguru. Abwira aho bari kumwe ati ndapfuye. Batubaye iki? Ati mbega amaguru we. Abantu baranyazwe. Arangije abona ashaka kuryamana n'uriya mukobwa. Baramubwira ngo uri umwami, wowe ashaka kuryamana nawe ntiyabyanga, yajya nabyirata mu bandi. Dore amagambo yantangaje. Ngo Yuda yegeraga Tamari, Tamari agafata agatambaro akagakinga mu maso. Ngo Yuda yamwegera, Tamari agafata agatambaro akagakinga mu maso. Ikintu cyantangaje muri aya magambo, ngo Yuda yageze iruhande rwa Tamari, aramubwira ati niko muko, ko nifuza kuryamana nawe, wabinyemerera? Tamari ati niyo business yanjye. Hano hanze dufite abantu bafite business yo kuryama. Mube maso. Bibiri iravuga ngo ngaho turyamane. Tamari aramubwira ngo ni turyamana, urampa gisasuro cye. Bakubwiye ko turyamira ubusa, ni turyamana urampa gisasuro cye. Yuda aramubwira ngo ndakoherereza umwana w'ihene wo mu mukumbi,
uzamenye ko waryamanye n'umugabo. Tamara ati ndabizi, ubyutse ntiwamenya ko wigeze kuryama, urasiga ingwate kugeza aho uzoherereza iyo hene. Abantu batanze ingwate. Bibiliya iravuga ngo aramubwira ngo ndaguha ngwate ki wa mukobwa we uretse kungora. Tamara aramubwira ngo sinkugora muze, urampa iyo nkoni witwaje turyamane. Yuda afashe inkoni y'ubutware arayimuhereza ati ngaho turyame. Tamara ati naryama, ariko nawe rero ndikubona rwose inkoni ntacyo yamarira, wampaye n'iyo mpeta. Yuda afata amasezerano aramuhereje ati ngaho ryama. Ati muze hati yasigaye kandi kantu kamwe, ati wampaye n'uwo mushumi wayo. Yuda afashe ukuri aramuhereza. Bibiliya tubwira ngo bararyamana, amutwika inda umukazana we. Yuda byuka yambara amakote atagira ukuri, byuka yamushyiramo karuvati idafite amasezerano. No kubona abantu bakenyeye, no kubona amakote, no kubona ibintu biri aho ngaho ariko bidafite ukuri. Bibiliya iravuga ngo Yuda ahita agenda. Tamari nawe akora iki? Afata ya nkoni, afata ya mpeta, afata wa mushumi, ashyira mu isakama arigendeye. Ngo yaragiye ageze mu rugo, Yuda ngo arangije afata abagaragu be abahereza ihene. Aravuga ngo nimushyire ya ndaya muyibwire duhereze ibintu byacu. Ngo baje bashatse Tamara aho bamusize baramubura. Umva amagambo yambabaje. Ngo baraje bageze mu rugo babwira Yuda ngo wa mugore twamushatse turamubura. Ijambo Yuda yavuze ryantangaje, yaravuze ngo nimumureka byitwarire hatagira umenye byatubayeho. Barakuzi, urazwi, ubuzima ubayemo, ibyo wikora urazwi. Sibwo Yuda atangiye kuba mu murimo atagira ukuri, atagira ubutware, atagira amasezerano. Yanda ya Tamari yagize amezi 3 iba yagaragaye. Abazi kuzireba rero baba baramubonye bati Tamari wirirwa acira buriya ntatwite. Babaye hano hanze hari abantu bafite amakuru, baramureba bati nyamara Tamari aratwite. Bajya kwa sebukwa Yuda baramubwira ati muze umukazana wawe aratwite. Bati no, ninde warateye Tamari inda mu gihugu tugira abasambanyi? Ataratwite twayibonye ni nk'amezi 3. Yuda aravuga ngo nimugende mushake amabuye, niko amategeko y'Abisirayeli avuga, mumutwike mumutera amabuye. Yazanye ikizira muri Isirayeli. Bajya gufata Tamari, bagiye kumufata arababwira ngo ninde ubantumye? Ati ni sobukwe. Wuhe? Ati Yuda. Ababwiye ngo iki? Ati tugutwike wazanye ikizira. Niwe ubivuze? Ati niwe. Tamara aragenda ajya mu nzu afata ya nkoni ya mpeta wa mushuma ashyira mu isaka. Ati ni mu ntwara w'umuntu wikira. Ngo bahageze bamuhagarika bamutwikira. Arabombere yo kuntwika, mujye guhamagara databukwe. Ntago mwantwika adahari ngo arebe urupfu ngiye gupfa. Bajya guhamagara Yuda, abakubisemo ibikote bitagira ukuri, bitagira amasezerano, bitagira ubutware. Arazamuka, ahageze bamurebye bagira ngo ni Yuda wa kera, kumbe ni Yuda wanyazwe. Hari igihe turebera abantu mu ishusho mu myaka yashize ariko bararangiye, bari smart ariko nta kintu bafite cyahembura abantu. Yuda hageze haravuga ati kuki mutatwitse Tamari? Batinya kuba muyobozi twanze kumutwika udahari kubera ko yasabye rwose ko ibi bintu twabikora ari uko uhari. Ati none ntago muzi icyo amategeko avuga. Amategeko avuga ko umuntu wafashwa samana cyangwa atwita ikinyendaro bamutera amabuye cyangwa bakamutwika. Nimutere Tamara amabuye. Tamara atera urutoki. Ati Tama ubaye iki? Ati ndagusaba kanya gato ngo ngire icyo mvuga. Ati Tama uwaguha ijambo wabona icyo uvuga? N'insono nkojeje ugatinyuka mu gihugu ugasambana, ubwo koko ni abana banjye barapfuye barashira kubera wowe umutera mwako. Aturavuga iki? Ati ni nk'umunota umwe navuga. Ati ngaho gira vuba. Tamari ngafata ya sakame ngakuramo ya nkoni arayirambura. Ati mbere yuko muntwika nyiri inkoni muramuzi, ararambika akuramo wa mushumi arawurambura. Ati mbere yuko muntwika nyiri sentire muramuzi, ararambika akuramo ya mpeta. Bibiliya zindi zivuga ngo iyo mpeta yari iriho ikashe, iriho ifoto ya nyiri igihugu. Aravuga mbere yuko muntwika nyiri impeta n'iyi foto iriho muramuzi, ngaho ni muntwike ariko nyiri ibi bintu niyo wanteye inda mu mbonana.
ngo iki yaboneka tugarure ibyacu byanyazwe. Yuda ngo abura iyo yerekera, aramwara, abura iyo areba, avuga ijambo ryankoze ku mutima ukuntu. Yaravuze ngo uyu mugore ntimutwike, adushije gukiranuka kuko ntamuhaye Shera nk'uko nayo musezeranije. Tamari bamurekurana yanda, aragenda. Ageze mu rugo amezi 5, 6, 7, 8, 9, yanda iza kuvukamo impanga ebyiri. Iyo usomye usanga iyi nda ya Tamari yaravutsemo Peresi na Zera. Peresi abyara Hesironi, Hesironi abyara Ramu, Ramu abyara Aminadabu, Aminadabu abyara Nahashoni, Nahashoni abyara Salomoni, Salomoni abyara Bowazi, Bowazi abyara Obedi, Obedi abyara Yesaya, Yesaya abyara Dawidi, Dawidi abyara Salomo, Salomo abyara Rehobowamu, Rehobowamu abyara Abiya, Abiya abyara Asa, Asa abyara Yehoshafati, Yehoshafati abyara Yoramu, Yoramu abyara Uziya, Uziya abyara Yotamu, Yotamu abyara Ahazi, Ahazi abyara Ezekiya, Ezekiya abyara Manase, Manase abyara Amoni, Amoni abyara Yosiya, Yosiya abyara Yekoniya, Yekoniya abyara Sharutiyeli, Sharutiyeli abyara Zerubabeli, Zerubabeli abyara Abihudi, Abihudi abyara Eliyakimu, Eliyakimu abyara Azori, Azori abyara Sadoki, Sadoki abyara Elihudi, Elihudi abyara Eliyazari, Eliyazari abyara Matani, Matani abyara Yakobo, Yakobo abyara Yosefu, Yosefu arambagiza Mariya, Mariya asama inda y'Umwuka Wera, Mariya abyara Yesu. Haleluya! Yesu aboneka nk'umutambyi, aboneka nk'igitambo, arangije arahamagara, aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndagira nte ndabaruhura. Buri muntu uri mu iri teraniro ari mwe turi kumwe, niba hari n'abadukurikiye, witekerezeho. Ufite amasezerano cyangwa warayatanze? Ufite ubutware cyangwa bwararangiye? Ufite ukuri cyangwa kwararangiye? Tugwije abanyabinyoma, twa tugitega imodoka, uricara muri kwasiteri, umuntu agafata telefone, umuntu yamuhamagara ati ubu tuvugana ngeze Nyamagabe, ari hano ku Kagugu. Ibinyoma, kandi agiye mu materaniro. Ndagira ngo mbatangarize ko niba hari ibintu tugomba kwinginga Imana mu uyu mwaka, no kubwira Imana ngo hari ibintu umwanzi yatwaye, dukeneye ko byongera bikagaruka. Nimuvuge ngo amen, nimunyikirize ngo amen. Tuvuze ubutware, tuvuze amasezerano, tuvuga ukuri. Ubutaha tuzakomeza tuvuge n'ibindi byinshi cyane abantu bagiye banyagwa, ariko mwiri terano ry'umunsi wa gatanu, uyu wa gatanu wa mbere ukwezi kwa kabiri, tugiye kubwira Imana ngo dukeneye kandi amasezerano yacu yongera agaruke. Umwanzi yera yatwaye. Turaza gusenga tubwira Imana ngo dukeneye ubutware. Kera twarategekaga, hari ibintu twategekaga bigakunda. Wasengera ibintu bitewe n'ubutware urimo, bitewe n'imbaraga ufite, ugategeka bikemera. Ariko nta nkono ufite, nta butware ufite. Nkoni ni ubutware. Haleluya! Numvise umuyobozi wa gahunda avuga mu mwasoma igitabo cyo Kuva, iyi nkoni Mose yarayitwaje, iyi nkoni ayihereye ku musozi w'Ihorebu. Ubutware, yararagiye intama za sebukwe imyaka 40, aragiye ngo Imana iramureba, iravuga ngo uyu namukoresha, ngo yahuye intama, ijwi iramubwira ngo Mose kwetura inkweta ugeze nahera, iramubwira ngo numvisha gutaha ubwoko bwanjye, niho uzabakura mu maboko ya Farawo. Mose abwira Imana ngo nabakoza iki? Narahunze Farawo yarampiza arambura, none ubonye ari ngiye wazakura Abisirayeli mu maboko ya Farawo, nabakuza iki? Ko Farawo nawe umuzi, nzajya imbere ya Farawo mubwire ngo wabantumye, Farawo azabampa. Imana ibwira Mose ngo ushaka iki? Ati mpa ikimenyetso. Ati ufite iki? Ati mfite inkoni. Birahagije n'ubutware. Ngaho irambike hasi. Ngo irambitse hasi, yegura umutwe imbere iki? Ibi inzoka. Imana ati ngaho yifate. Mose ati hoya, wafata inzoka aho uri kuyireba, wowe yifate, nugera imbere ya Farawo uzareba bizaba. Mose ati hoya, windisha inzoka ku musozi. Mose yayireba akabona iri kwegura umutwe, ati noho mpfiriye aha ngaha. Aravuga ati nyifate iranjye, niniruka iranyurukaho, aho kugira ngo njye niruka, reka nyifate ndebe. Ngo atushije kumuriza akozeho, ihinduka inkoni. Imana tugenda nugera imbere ya Farawo niko bizagenda. Uwakaguha nona akavuga ati wewe bakwiyemeyeho katware nugera ntaho utajya, ukabonye akakandi ukuri ko Imana ntaho utajya. Ati we nugera uzayirambika uzareba izaba. Nakunze Mose bikomeye, iyo umuntu atari yanyagwaganira n'Imana kumva ari sanzuye. Mose yabwiye Imana ati Mana, muri ya Farawo twarabanye ndamuzi, uri ushaka kugira ugasanga bafite inkoni,
wampaye akandi kamwe nibura ibimenyetso bibiri inkoni yakanga cyangwa niba yazana izindi ikindi kikamwemeza. Ati ngaho ushyira ikiganza mu gatuza. Agira atya ati kuramo, wakuyemo asanga cyabembye cyaboze. Mose abwira Imana ati kigire kizima ngende. Ibintu byo gukomeza ntinda ahangaha wanangirira ku kigire kizima ngende. Ati ngaho subizamo, ashyiramo. Ati ngaho kuramo, akuramo, asanga cyabaye kizima. Imana ati ngaho genda. Ati wambabare ukanyongera kandi kamwe. Mose yasabye ikintu cya gatatu cyantangaje. Yabwiye Imana ati Imana, icya gatatu ngusabye ndakwinginze mbabarira. Nabonye inkoni ihinduka inzoka, mbona ikiganza gihinduka ibibembe. Icya gatatu nkwisabiye, nari sanzwe mbana nawe, nari sanzwe nkuzi, ariko mbabarira umbwire witwa nde. Mbwira izina ryawe. Niwe muntu wabajije Imana izina. Mose ni igitangaza. Yabwiye Imana ngo mbabarira witwa nde. Wowe uhindura inkoni inzoka witwa nde. Wowe utungira imfubyi Kigali witwa nde. Wowe wishyurira abana bacu amashuri witwa nde. Wowe twishyurira amazu witwa nde. Ko waduhaye abagore witwa nde. Ko waduhaye urinde. Haleluya. Imana ikugaruye ibyanyazwe usobanukirwa imikorere y'Imana. Wambwira gute uburyo umaze imyaka yose Kigali Imana igutunze. Wowe mu Imana imeze gute kweli? Arebwira ngo mbabarira umbwire witwa nde. Imana yamurata ariko nawe n'abagabo benshi urantangaje umubwira amazina yayo. Ariko ifite amazina meza we. Yarambwiye ngo ugende ubwire Farawo ngo nitwa ndiho. Uzamubwira ngo nduwo ndiwe. Nubona atabyumvise uzamubwira ngo nduwiteka. Natabyumva uzamubwira ngo nitwa Imana ishobora byose. Bingahe? Bingahe? Byose. Ibyiwawe irabishoboye ntakinanira. Iby'abana bawe irabishoboye. Iby'umugabo wawe irabishoboye. Iby'imibereho yawe irabishoboye. Iby'uburwayi bwawe irabishoboye. Nimuvuge ngo irabishoboye. Nimuzamurirwe muvuge ngo irabishoboye byose. Mose abwira Imana ati Imana ufite izina ryiza. Ati wampaye akandi kamwe. Ariko Mose namukunze. Muzi icya kane yasabye. Yabwiye Imana ngo icya kane ngusabye nkeneye umufasha mw'ubu butayu. Buri wese akeneye umufasha mw'ubu butayu. Hari ibyo udashoboye abandi bashoboye. Yabwiye Imana ngo mw'ubu butayu nkeneye umufasha. Niba nzi kubwiriza sinzi kuririmba. Niba nzi kuririmba sinzi gucuranga. Niba nzi gucuranga sinzi kudiyakona. Buri wese akeneye umufasha. Mureka twemerane. Yemwe mureka twemerane. Haleluya. Mose abwira Imana ngo ndakwinginze nkeneye umufasha mu butayu. Imana abwira ngo ndamuguhaye. Muzi umufasha yamuhaye. Yamuhaye Aroni. Iramubwira ngo nugera mu butayu urahura na Aroni. Mose abwira Imana ati kumpaye Aroni ndemeye. Aroni aravuga. Niba hari ikintu Aroni andusha Aroni aravuga. Mose yarazi kuvuga ariko Aroni yarazi ngo yari intyoza. Mose abwira Imana ngo niba ari Aroni ndemeye uriya ndamuzi. Imana iguhereza umuntu ufite icyo kurusha. Imana iguhuza n'umuntu ufite icyo kurusha. Mu ruhama avuge nawe utega amatwi. Mose abwira Imana ati niba ari Aroni ndemeye. Kantu kantangaje muri aya magambo. Mose yahise agenda. Ageze mu butayu asanga Aroni arahari. Amurebye aramubwira ati niko tugiye. Mose ati turabazana. Imyaka 430 turabazana. Ati ntandukanye nayo irabimbwiye. Inki ati Imana ikubwiye ngo iki? Ati mbwiye ko turabazana. Aroni ati barakwica. Baraguhize barakubuze. None urizanye. Mose abwira Aroni ati mperutse kera. Ubu naka kantu mfite mu ntoki nkarambitse hano. Wakumirwaho. Fita akantu ngewe navuganye nayo. Aroni aramureba ati ariko Mose bikabyo ufite. Akufite nagaki? Ati iyi nkoni nyirambitse hano. Aroni ati ngaho urambika ndebe. Ati turarambika tugezeyo tugende. Abahungu barirega baragenda. Impamvu mubona tugenda mu mujyi nta bwoba dufite akantu. Hari ibintu Imana yatubwiye. Haleluya. Baragenda nta bwoba. Kubera iki? Hari ibyo bari bavuganye n'Imana. Nimuvuga ngo amen. Hari ibyo Imana yari yabwiye Mose. Bamanuka baganira ubutayu bwose. Bageze kwa Farawo. Urumva umuhungu ufite inkoni b'inzoka yari afite ibikabyo bikomeye avuga ati yibeshye ndamwereka. Yibeshye kabisa. Mpamvu mubona ntabwo hari ibintu Imana yavuganye natwe. Birahari. Mose abwira Aroni ati hagarara negere muzehe. Mose arazabwira Farawo ati muzehe uraho neza? Musaza ati uranyita muzehe uranzi? Aturinde. Ati ndi Mose.
ati urizanye. Mose ati urabarekura cyangwa ntabwo barekura? Farawo ati bande? Ati bene wacu. Mbona ntabwo bufite. Ati ntabwo ndekura. Umva icyo umufasha amara mu butayu. Mose yaraje abwira Aroni ati uri kubona yumva ibyo mvuga? Aroni ati ntibambwiye ko ufite akantu se kamukomeho. Nicyo umufasha amara mu butayu, arakwankura aragutera umwete. Ati we kamutere turebe yagize ngo si Imana yavuze. Mose arazabwira Farawo ati urabarekura cyangwa ntabwo barekura? Farawo ati ntabwo ndekura. Mose ngo akubita ya nkoni, ayikubise yegura umutwe igira iki. Aroni abwira Mose ati garamfure ndakwemeye. Yibwira imurye. Aho yahereye agira ngo si Imana yavuganye nawe. Iyo Farawo ngo areba inzoka igira itya, Farawo ngo araturika araseka, aravuga ati we nta soni, ubu si ibindi biki? Mfite Yane na Yambure abapfumu banjye bakora ibi, ubu si ibindi bintu ukoze? Ngo Farawo ahamagara Yane na Yambure, bazana inkoni baterera hasi, bakubise hasi zose zegura imitwe. Aroni abwira Mose ati baratwica. Washutse umbwira ngo wavuganye nayo, kumbe burya inkoni zose zibizoka. Yaboneka hano hanze hari abantu bafite ubutumwa busa n'ubutumwa ariko butari bwo. Mugerageze mube maso. Hano hanze dufite abantu bavuga Imana ukumva niyo ariko atariyo. Yaboneka mumenye aho musengera, mumenye abababwiriza. Turaba hano hanze dufite abantu bakora ibitangaza bisa nabyo ariko atari byo, maze ngo zegura imitwe zigira zirya. Aroni abwira Mose ati wanshutse, none tugiye gukubitirwa ahangaha. Mose ngo asubiza amaso aho yavuganiye n'Imana, abwira Imana ati Mana nibi wambwiye ushobora? Wambwiye ko ushobora byose nyine, ko zose zigize inzoka se kunkorera gisoni ndagirane. Mose abwira Imana ati ndapfuye. Ati reba inzoka yawe. Ngo ayitumbire ayikubise amaso, ngo yegura umutwe mu zindi irahagarara, irazitora. Ariko aya magambo narayasomye ngo zose irazifatira irazimiragura. Aroni ahagaze ari kubireba, Farawo yumiwe. Imana iraje abwira Mose ati ngo ufate inzoka ya, arayifata. Iramubwira ngo kuzifashe, ukuyifashe abapfumu bose urabafashe bo muri Egiputa, abarozi bose urabafashe, ibikurwanya byose urabifashe, uhereye none ngiye kugukoresha ibintu bidasanzwe. Farawo ngo aranje avuga ati uyu mupfumu uje ararenze, habaye iki? Ngo ategeke ngo bati mushake uburyo mukora operation yo gufata Mose. Mose arabimenya abwira Imana ati ko bagiye kumfata. Ati ufite iki? Ati mfite inkoni. None se ari umuntu wafatana inkoni wowe ufite ubutware? Jya kuruzi nkwereke. Ngo yageze kuruzi ngo akubise gutya, amazi yose ahinduka amaraso. Farawo agiye gukarabura amazi, aravuga ati twakora iki ngo tubone amazi? Ati nimuhamagare Mose, iyo ufite ubutware utanga amazi. Urimo muranyumva? Ubutware ufite buhesha abantu amazi. Mose ngo aje Farawo aramubwira ati waduha amazi ko twabuze icyo? Ati none se urabarekura? Ati ndabarekura. Amazi ngamaze guhinduka atakira amaraso, Farawo amaze gukaraba amaze kurya. Ati mufate Mose mumwice kabisa. Bagiye kumufata abwira Imana ati ko bamfashe. Imana tufite iki? Ati mfite inkoni. So ubutware se? Ati subira kuruzi nkwereke. Ngo yakubise ku mazi ibikeri, ariko hazamuka ibikeri ibinini, ibito, ibishaje, ibibyibushye, abishyira ku murongo. Aravuga ati ndabategetse ubutware mpabwa n'Imana, mukwira igihugu no kwa Farawo ntimutinye, mujyeyo muhogere muvuze nduru, maze ngo ibikeri bizimagize igihugu birapfa biranuka, igihugu kiranuka. Bahamagara Mose. Farawo avuga ati wambabarira mukadukiza uyu munuko, ejo mugataha. Aravuga ngo aho ni mu birunde mutwike. Ngo baratwika ngo umunuko umaze gushira, ngo bajya gufata Mose. Mose abwira Imana ati Mana ko bagiye kumfata bigenze bite? Ati ufite iki? Ati mfite inkoni. Ati none zo ubutware? Ati genda ukubite mu mukungugu nkwereke. Ngo yakubise mu mukungugu hazamuka inda. Ntago muzi inda ndirakurya ukabura umutekano mu bandi bantu. Inda ngo zarabariye. Farawo agera ku rwego ahamagaza inama igitaraganya, ati mubwire Mose adukize inda. Inkono ufite izarwana urugamba kubera ko n'ubutware wahawe n'Imana. Nimuvuge ngo amen. Haleluya. Munyikirize haleluya. Urasabwa kugira ubutware mu rugo rwawe, ukagira ubutware ku bana bawe, ukagira ubutware ku mufasha wawe, ukagira ubutware muri business yawe, ukagira ubutware. Niba hari ibintu abantu banyazwe inkoni nk'iki nk'ubutware. Ese murimo muranyumva? Ugeze ku rwego utakisengera wowe, senga wenda natwe tugufasha gusenga, ariko nawe ugira ubutware bwo gusengera abana bawe. Ubarambikeho ibiganza. Ese ibiganza byanyu ntibikora?
ngo nambikaho ibyawe birahumanye. Gerageza uhanurire ubuzima bwawe, iyatureho ibyiza, ubwo butware uba bufite. Ibwira amagambo meza, ubwo ni ubutware duhabwa. Nimuvuge ngo amen. Iki kintu cyitwa amasezerano, cyitwa impeta yitwa amasezerano. Dufite abantu benshi Imana yahaye amasezerano, barangije bararangara, barangije bamena abanga nka Samusoni. Ubu bategereje ko amasezerano azasohora, kandi impeta barayitanze mu buryo bw'umwuka. Impeta ntayo bafite. Mw'iri teraniro turabwira Imana ngo dukeneye ko impeta yacu nk'amasezerano igira ite ikaruka. Murabyemera? Igira ite? Abantu baranyazwe. Iyo umuntu yanyazwe, usigara usanga asigaye ku izina gusa, izina ridafite ubutware, izina ridafite ubushobozi. Muraza kunyemerera, ariko kunyagwa ni ikintu gikomeye cyane. Kunyagwa ni ikintu gikomeye cyane. Ndagira ngo utangarize ko icyubahiro ufite, amafaranga utunze, amashuri wize, bizakomezwa nuko warinze isezerano ryawe. Nta kindi, nta kindi. Ibyo utarabona Imana yavuze bizaza nurinda iki? Nurinda isezerano. Dukomezwa nuko dufite impeta nk'iki, nk'amasezerano. Umushumi nk'ukuri, utunga ukuri. Ibinyoma byarateye, abantu barabeshya, sinzi ibyo ari byo. No byaranaje wacu muri Afrika, umuntu arakubwira ngo ndakuturahura saa 8 akaza saa 10. Ibinyoma wari urihe? Ibintu twirinde, tubwire Imana ngo Mana, dukeneye kugarurwa ibyacu byagizwe bite, byanyazwe. Aramubwira ngo zikurikire, ntuzabura kuzifata ukagarura ibyagize bite, ibyanyazwe byose. Abamareki batera Sikoki, iki gihugu bateyemo, Dawidi ngo ntago yari ahari, ariko ikintu cyantangaje ngo barabasahuye, babatwara abana, babatwara abagore, babatwara abagabo, babatwara ibintu by'igiciro. Ndagira ngo utangarize ko hari ibintu umwanzi yakwibye. Ushobora kuba yarabitwaye uhari, ushobora kuba utari uhari ukarangara bikagenda, ariko nugisha Uwiteka Imana ukayigisha inama, byanga bikunda, ibyo umwanzi yatwaye bigomba kugaruka mu izina rya Yesu. Rero ndagira ngo munyemerere buri wese uri aha ngaha yitekerezeho, isure, wibwize ukuri, wiganirize ubutware wagiraga uracyabugira, ibihe byiza wagiraga uracyabifite, inzozi warotaga uracyazirota, imirimo wakoraga uracyayikora. Wiganirize, wibwize ukuri. Ushobora kuba usigariye ku izina ry'itorero gusa, ushobora kuba usigaye kuri disipurine ya dogitirine by'itorero gusa, ariko waranyazwe. Hari ibyo tureba abantu mu makote, mu majipo maremare, witwa mureba uyu ni umurokore, ariko se koko nta kintu waba waranyazwe muri wowe? Ubitekereze. Iyo turebye abantu nk'amaso yacu abareba, tuba tubona ari abarokore. Kasoreza kuri aka kugira ngo tuze gufata iminota yo kuza gusenga Imana. Igeze bavuga igihugu kimwe kigeze kibonekamo isoko, baravuga umuntu uzambutse imbwa mu gihugu atuyemo akayambutsa akageza mu kindi gihugu baturanye, azaba umukire cyane, bazamuha amafaranga azamukiza. Ariko iyo mbwa kugira ngo yambuke ntigomba guca ku butaka, ntigomba guca mu mazi, ntigomba guca mu kirere. Ubwo urumva inzira wayikura kugira ngo iryo soko ritsindire. Habura uwatsindira isoko. Umugabo umwe azabwira umugore ati amafaranga ndayarya. Umugore aturayitwara ute? Urayambukiriza ku butaka nticaho, ku mazi nticaho, mu kirere nticaho, urayijyana ute? Umugabo ati kiriya gihugu intama zijyayo, ndagura intama 100, ngure n'imbwa imwe, yambwa nyishyire mu ntama, nyambike uruhu rw'intama. Urumva ntarayambutsa? Umugore atari kuzi ko ari byo koko. Agura intama 100, agura imbwa imwe, yambwa yishyira mu ntama, ayambika uruhu rw'intama, arangije arashorera. Ageze ku mupaka baramuhagarika, atugiye ati njyanye intama hakurya mu kiriya gihugu. Izi zose ni intama? Ati zose nizo. Ati hate rero indwara y'ibicurane y'amatungo, buri ntama barayipima, hari uburyo bayikubita inkoni 100 kugira ngo bamenye